Yego niwe natangiriyeho. Yego. Afite n'umunota umwe. Nabitangiye nyina ari ibintu bitari serie. Yego. Ari ibyo gushya kuri Instagram bikarangira. Mm. Uko byagenda kose abakunzi bose ba Yago TV show. Yego. Ntabwo byabashimishije. Kandi nange nari narakoze subscribe nakurikiranaga ibiganiro buri gihe. Yego. Hari ikintu kinini nyina twahombye. Nyina bavuga ko mbaniye gana ngo n'abandi bantu hari abantu benshi bavuga ko tuvuga kimwe ariko nyine nuko nivugira tu urumva ko base yanjye ntago ari ku rwego rushimishije nta muntu biriya bintu bose barabikunda uwo ngiye gukora niwo ubikunda cyane kurusha abandi bose babitegereje nta muntu ajyaga kujya mu ijoro rega ari kuzimu wenda mujyanye ariko uzi ko mu ijoro bagiye bapfuye mu ijoro bari abantu banyigana bo bakunda ibintu byanjye barabikunze nabo babikunze kurusha n'abandi ahubwo barabikunze bavuga ati bimwe bintu natwe reka tubyigane hari benshi batabizi bazi ko nahagaze ngo nacitse intege reka da ndacyakora ahubwo ibikorwa byimukiye ku yindi cana the bros entertainment ahubwo uyise nyibutse uzi ko hari n'abajya muri comment bakandika ngo uyu mwana yatumwe n'imana ngo yarabonekewe n'ibiki ese wowe ku giti cyawe niyo witekereje wumva uzajya mu ijoro Ni 10 to 10 TV. Arnabi na Jaja umukamezi wakamejeje udasimburwa ubizi kandi ubishoye muri Kigali yose. Turi kuri quiet. Agari ikivugo. N'igiki? Eh, yo ni CV. Ibyo ni ibigwi. Ah, okay. Ibigwi bya Jaja. Oh, ndareka byose n'ikindi. Yego, turi kuri Quiet Haven Hotel Inyarutarama niho twakiriye Janti n'ubwoba bwinshi. Tutinya ko yatujyana. Mufite ubwoba basi. Cyane. Eh, niko mwagize ubwoba. Niko twagize ubwoba. Nimushyira umutima mu ntozo. Niko. Mu gitereko. Uzi umuntu ujyana. Ni telefone ndimo irahamagarwa. Uzi umuntu ujyana abantu mu ijoro. Niko. Amwita Janti. Amwita Janti. Janti comedian. Wabitinyutse. Ah, niwe wabitinyutse. Niyo nzira yo kuri Nibyishimo. Yego. No munezero. Janti ikaze kuri 10 to 10 TV. Ndabashimiye cyane murakoze cyane. Uri yumva ute muri uyu mwaka mushya? Muri uyu mwaka wa 2022 mfite ibyishimo byinshi cyane. Binterwa n'abantu banshyigikiye. Banshyigikiye mu mwaka ushize wa 2021. Ya. Batumye ninjira muri uyu mwaka nishimye cyane kabisa. Yego. Uti ibyishimo nerwa n'abantu bashyigikiye umwaka ushize. Wenda reka duhere gatoya umwaka ushize. Ni amezi make yashize abantu bakumenye ndumva nagagera kuri atanu cyangwa atandatu. Yego. Wari usanzwe n'ubundi uri umukomediye ariko twabyita ngo iki ko bitari byagacamo neza. Nayo nsanga ni umukomediye mbikora neza nk'ubundi nk'uko mbikora. Yego. Ariko abantu nyine batarabimenya. Yego. Umwaka rero wa 2021 ugusiga ufite ari we content iri kurebwa mu mpera z'umwaka ariko bivuga wabyakiriye ute biriya bintu first of all ibindi bintu rero ni umugisha cyane nahereye muri 2018 nkora ariko nyine ukabona nyine nta kivamo ariko abantu kubera babimenye muri uyu mwaka tuvuyemo byaranshimishije cyane ntabwo nabasha gusobanura uburyo byanshimishije ariko yewe bantu byaranshimishije yego mu ndiba y'umutima nago muri iyi minsi abantu bagufitiye ubwoba cyangwa hari abo ujya gukora kubwira ati buretse cyangwa wagira wenda ngo ujya kujyana mu ijuru yabona wenda niwe ukurikiyeho cyangwa utahiwe pardon akaba yavuga ati noneho Janti binankore simbishaka nakureho nk'uko muri filime zisanzwe hari abantu batinywa bitewe na role bakina nta muntu biriya bintu bose barabikunda uwo ngiye gukora niwo ubikunda cyane kurusha abandi bose babitegereje nta muntu ajyaga kujya mu ijoro rega ari kuzimu wenda mujyanye ariko uzi ko mu ijoro bagiye bapfuye mu ijoro bagiye bapfuye ariko n'ubundi ni heza amaherezo umuntu agiye mu ijoro adapfuye ni umwe ni Eliya ntabwo ari we wenyine na Enoki buriya ngewe uzi ikintu ngenda usha abandi bantu bakore na kontenti ngewe mba nasomye na bibiliya n'amakorowani yose yewe ni yoboka mana mba ndizi muri korowani ni ndagiye mu ijuru adapfuye muri korowani ntago baramutwigisha ntago iyo sura wari wayigeraho ntago ndayisoma tu yego Janti aho wari ukomoje ku bantu mu kompeta dusoje umwaka
content yawe ibyo nakwita creativity yawe hari abandi bandi basutsemo amazi bayasutsemo y'ibiziba bira bintu byakiriye ute bira bintu no kuvuga ngo nobundi kugira ngo abantu bashoye ko nkunda babone ko ntoroshye bagomba kunkompara n'undi muntu nakuvuga ngo biriya nubwo wenda hari ikintu byahinduye kibi bigatuma abantu bafata nk'ibintu bimenyerewe ariko bituma umuntu nkompara n'uriya akavuga ati jean ko byagenda kose ari hejuru ararenze ubwo ngubwo umwihariko wawe ukaba uwuhe wenda muri ibyo ngibyo kuko ndakeye kujya ubareba hari ubwo bagira gutya bakabikora wenda bakabona ibyo bihumbi ijana bya views hari ubwo byanga ariko abantu babarebye hari n'ubwo nawe ukora uwo bakoze ariko bakavuga bati janti wacu muhungu wacu janti wacu twikunde ego iri gari ryana abantu mu ijuru niryo tugumyeho umwihariko wanjye ego ngiye ku giti cyanjye nzi ko ibyo nkora ni byiza ubwo ni wo mwihariko wanjye ubundi icyo mbarusha nyine mbikora neza kubarusha yego ngiye mbyiyiziho wenda kugira ngo bikonfirime nuko n'abandi babikubwira ariko ngiye ku giti cyanjye nzi ko mbikora neza mbikiramo imbaraga nyinshi yego yeah se janti wenda turajya ku bindi bibazo no kukwakira no kugira ngo abantu bamenye ko ari wowe hari iyo wowe ufite impanga nta wamenya ndabyumva ngiyewe nubwa mbere tuganiriye ariko ndi kumva to yawe ni ya Kadafi bimeze bite to yawe turi kuganira bisanzwe ni ya Kadafi ego urumva se bihura cyane rwose ndumva mu matwi bikubitamo batsere muri umuna wa Kadafi nta nubwo turanahura ntago muzi nawe naganzi niko nge ntago muzi nawe nge nawe naganzi to ego nta sinzi ubwo ngubwo nyine kuri kubyumva to oya abantu baza kutubwira muri comment ariko iyo uganira to yawe nyine umuntu abayumva hari ukuntu byenda kumera nka Kadafi n'iki n'iki kwa kundi kwaba yivugira hari n'abajya nyine bavuga ko mba niyegana ngo n'abandi bantu hari abantu benshi bavuga ko tuvuga kimwe ariko nyine nuko nivugira to urumva ko base yanjye ntago ari ku rwego rushimishije ego janti reka tukwakire ho gatoya ubanze utwiyereke niyereke abakunzi bawe muri rusange n'abatentu ten tv uri abakunzi bacu ni nabo bawe ego noneho dukomereze wanabonye umunsi ari impinduka waje wambaye umupira wa the blows noneho video zanjye wazisanga ego mbere bazigaga bazisanga kuri the focus ariko nariyemutse hari benshi batabizi bazi ko nahagaze ngo nacitse intege reka ndacyakora ahubwo ibikorwa byimukiye ku yindi cana the blows entertainment aha reka tukwakire noneho turaza kuganira nyuma yaho kugira ngo ibintu bigende neza ndumva muri aka kanya rwose watwakira umuvandimwe yago ukamusubiza mu ijuru yago rwose ukamusubiza mu ijuru ejo yararikwiye rwose azuba yago niwe nabahereyeho bwa mbere use mba mwibukara niwe nahereyeho bwa mbere sure niwe nahereyeho cyakora ndanamushimira cyane yarabirebye arabikunda arabipromotinga abandi bantu nabo barabikunda yego kariwe mu rubanza ahangaha uri ni mu ijuru Yeah, very know my people out there. Yeah, you're them coming a good bad boy. Shout, I could believe. You're not going to be here. We are in a jam. Anga uvuga aruko tuguha ijambo. Tangira uvuga amazina yawe. Izina yago. Ni ya na a na ga na o. Iyo zina ntabwo ryakwinjira mu ijuru. Je suis Nyarwaya Innocent. Innocent. Ukiri mu isi wakoze ibyaha byinshi. Ntabwo bisekeje. Ukunze amafaranga cyane ntabwo njye njya nshimishwa no kuba umuntu yampa amafaranga nayo sinayanga ibyo tujye birahagije kuko amafaranga ni nk'amazi ku rurabo ibyo ntabwo tubyemeranywaho niba utemeranya nanjye ufite uwo wemeranya nawe nubwo ibirangiye yago niwe natangiriyeho yego afite n'umunota umwe nabitangiye nyine ari ibintu bitari seriye yego ari ibintu byo gushyira kuri Instagram bikarangira ya nkakise kuri Instagram mbona yago nayo agapostinze abyerekana abandi nabo barabikunda mpita nkomerezaho niyo mpamvu mbamushimira baramushimira to yego aha twari dukomeje kuri yago gato yambaye kwenda tujya kuri the blows yago mu minsi yashize yahuye n'isanganya ngira ngo ibibazo byo bikurikirana yego biriya bintu
wabyakiriye ute kuba nkawe ufite 7 nziza kuri yago umva ari umuntu agushyigikiye ugitangira ukabona dutangiye umwaka yago ameze nabi haraba mujyanye kuzimu ariko tubyita niba batamwifuriza ibyiza wabyakiriye ute ya biriya bintu no kuvuga ngo uko byagenda kose abakunzi bose ba Yago TV show ego ntabwo byabashimishije kandi nanjye nari narakoze subscribe nakurikiranaga ibiganiro buri gihe ego hari ikintu kinini nyine twahombye ngiye byamombeje mu buryo bwose byarambabaje mu buryo bwinshi hari ibiganiro bye nafataga nkabikuramo nk'ibi ngibi mba nkoresha Yago nyine icyo nambwiye nyine nukomeza gukora to ego ya Nago hajya avuga ibintu byinshi ku cyaba cyatumye Yago TV show ivaho bamwe baravuga bati ni content z'abandi yagiye akoresha muri Now Now nawe hari amajwi y'abandi ukoresha mu biganiro nago we byaguteye ubwoba bwo kumva ko urwo toteye Yago nawe rwakototera aya eh nabwo byigeze binera Jenge byarega nta n'ikintu ngemba mbizeho cyane ubu naba comedian wabujije umugati avuga bati ubusanzwe ubuza nange ari umuntu wangirire shyarira eh ntawe rwose umfasha none se mba numva nawe akakwigana se si shyari bakugiriye oya nabo nyine ahubwo nabo bari nabo n'abafana banjye bari abantu banyigana bo bakunda ibintu byanjye barabikunze nabo babikunze kurusha n'abandi ahubwo yego barabikunze bavuga ati ibintu natwe reka tubyigane baragerageza nyine ariko yeah n'abafana yego so uyu munsi uri kuri The Blows Entertainment twese ntukuzi kuri The Focus Media Entertainment nyo kuvuga ngo loop ibintu bya media byose abari akantu ka group yego uvuye kuri The Focus mwari wamaze kugira abasabu barenga hafi 100,000 100,000 bya byarenze yego hari hari amagambo menshi janti yashwanye na banyiri The Focus angira ngo nawo habanje guca content yawe ya mbere ya janti na nyina byumva cyane rero kandi zanakomeza yego abandi bati janti amaze kubona amafaranga rekone ibintu bye biri kurebwa aretse The Focus bamufashije bimeze gute uyu munsi abari bakumbuye janti bahamakuru nuko uvuga ngo kone ibintu bimeze njyewe management yanjye ntabwo igeze ihinduka yego mfite umuntu wampamagaye muri company ya The Focus akamfasha akabangereje aha ngaha ngeze ntabwo igeze ahinduka aracyamfasha yego nubwo nari muri The Focus ndi muri The Bros ariko management iracyari yayindi njyewe icyo nge naziye no kugira ngo abantu banjye bankunda mbahereze ibyo bakeneye mbahereze comedy nziza bishimira niba komeza kunshyigikira nkuko babikoze mbere yego ya nzakomeza kubashimisha icyo bagomba kumenya nuko kuri The Focus nta gihangano cyane kizongera kuhaca ubu ni kuri The Bros no kugenda bakora subscribe bakankurikira nuko ngo ko bimeze tu yego abavuga ko ari amafaranga yabiteye se nubwo management itahindutse ko nyine hari liberté ushaka ku giti cyawe urumva ramaze iminsi udakora n'abantu baraboneye hakanya nyine ko kuvuga bati reka tumutobera taragaruka byo bimeze bite nyine kumva ko hari icyo wapfuye na The Focus kandi baragufashije reka da ntacyo ndanabashimira cyane njyewe no kuvuga ngo njyewe icyo ndeba ese abantu tubana management yanjye turacyari kumwe umuntu wamenyeraga ibintu nari nkeneye aracyamfasha production iracyari yayindi ibyo nakoraga biracyari bya bindi kuba nari muri The Focus rero nta kintu bivuze mpfa kuba mbona ibyo nabonaga mbere nta n'ikintu cyahindutse mvuge ngo niyemeye ngo nabonye amafaranga menshi reka sifunda amafaranga arahari amafaranga ubundi arahari tumara impaka amafaranga se kare wowe nyirabyo kare wowe ureba muri dashboard njyewe amafaranga nkenera nyine ndayabona ya amafaranga nkenera mu buzima bwa buri munsi ndayabona tu uyu munsi kuva watangira iriya content mu buryo bwa nyine bwihariye bwa comedy you know nizihe mpinduka jante amaze kwibonaho haba mu bitekerezo uburyo bw'umubiri se n'ibindi bitandukanye ubwo mvuze umubiri mvuga mu bigaragara nyine nyine kuba umustar you know nubwo wenda nta kintu kiraba gihambaye ariko abantu bari banze bariyongereye mbona abantu benshi bankunda nyine bakunda comedy yego icyo nicyo kintu cyahindutse
nta n'izindi trend zirimo hari ikindi se kuba abantu baramenye igira ngo hari n'ikindi kirenze muri uyu mwaka rero wenda mbere yuko twinjira ku segment twongeye tukwakire nanone muri uyu mwaka janti twabonye umwaka ujya kurangira wabonye gushyira imbaraga muri janti na nyina nabyo ibintu bitamenyerewe mu Rwanda gukora content ari kuri umuntu umwe ari wowe acteur ya content na handi wese mu Rwanda nago wayibona yego nabikuye hanze nyine tu abantu bahanze umunyarwanda nashishuye azase azajya kundega nawe bitangiye barabiretse barabiretse bapatiyo niko baratangiye kera na banyakso barabikoraga yego kera za 2018 bagitangira ariko nyine babaye babiretse so uyu mwaka niho twari tugeze yego ingamba ki ingamba nshya no kuvuga ngo uzi ingamba nshya mfite muri uyu mwaka umuntu uzankunda nanjye nzamukunda uzagira gute reka turege nyine ibintu bya burage n'iki ariko muri uyu mwaka intego mfite iyi content yo mu ijuru nzayongeramo utundi tuntu tudasanzwe mama janti nayo nzayikomeza ntabwo yahagaze nubwo nahinduye location nayo ndimo ndi kuri The Bros ariko bya bikorwa nzakomeza mbikore nongereho n'ibindi byiza abantu bakomeze bishime yego so janti reka twongere tukwakire ubundi twahereye kuri yago kunyakira kangahe none se ijuru koko waryihariye niko urumva wadusubiza mu ijuru bikagira ngomba kongera kukwakira nyine kukubonye kutujyana mu ijuru aha janti yalla reka dusubire mu ijuru tujyaneyo nde tujyaneyo inyogoya inyogoya yogamo eh ariko inyogoya ruko natangira yinjira eh mu mazi karakano karangoye cyane ntabwo nabasha kugakora kuko kagwamo igitangira fresh eh nzi ko na zinagakara bigakundara eh ugira ngo mba nabyibuka se Nibanze nkumve ho gato. Yego nta kibazo. Cyangwa se ajya katinga? Nde. Eh, harakatinga. Urakaza neza mu rubanza. Tangira uvuga amazina yawe. Uri hamwe na Esa ni upoye. Inyoko yogamo. Gabanya kavuyo. Ayo ni amazina nyabaki. Vuga amazina yawe. Abireme Jean Pierre. Uru rubanza n'urutsinda urajya mu ijuru. Ni neza. Aho turi kujyana. Turi kujyanirana. Ariko n'urutsindwa urajya mu muriro utazima. Ati toka. Shaki. Uri gicucuri ni kirezi. Ibyo bisobanuye iki? Fucking. Ntacunze. Witondere amagambo uvugira hano ataza kugukoraho. Buri wese afite inyogoye. Urubanza ruratangiye. Jean Pierre. Yola. Icyaha cya mbere ushinjwa ni uko utigeze ufata umwanya wo gusenga ukiri mu isi. Barabyibagiwe. Uri igikaritasi, uri ikivirope, uri n'igipapuro. Nureba nabi urajya mu muriro. Ariko muri abagome n'abahungu kandi koko. Gabanya akavuyo. Uzi ko bino bintu kubera umwanya ngiye mbana n'amazi nabikoze ashize nk'icyumweru mbana narabyibagiwe. Ntabwo byabura. So janti, umaze gukora utwe episode twinshi tw'abantu bajya mu ijuru. Ntakaye wakubise, you know. Ngumva nanjye niko ndagakoze. Kavuga uti kabisa uyu muntu mujyanye mu ijuru. Nitegeka Garcia. Nitegeka Garcia ni kabisa nabi koze nyine. Ngumva nsa bitewe no kuntu yo naburanaga. Yego. Kubera iki Garcia nyine wenda usije no kuburana? Kubera nyine yarasubizaga nyine yasubiza kuko nubundi hari yigeze gukora ikiro yigeze gukora umuvugo twa ngo Imana mu rubanza. Imana mu rubanza. Yego. Byaranyoroheye cyane rero. Asubiza nyine wumva ari gutongana nyine wumva ari byiza cyane kabisa. Yego. None se wenda uhera kuki wenda uvuga uti uyu muntu ari bujye mu ijuru yumva cyangwa uyu nguyu we aragikuzimu. Nubundi nyine nta muntu najyana mu ijuru ngo
nta muntu urajya mu ijuru ngo ajyeyo koko ajyeyo nyine uzamuka ajyeyo bamwakira nta nurajya mu muriro ngo ashye no kuvuga ngo impamvu mbikora ni ukugira ngo nzabashe kuyikomeza aramutse agiye mu ijuru bya birangiye agiye mu muriro bya birangiye kugira ngo nzabashe kuyikomeza tu none se kuki nyine uvuze ngo wenda ngo isa new boy mu ijuru kuki atari ku marembo y'ijuru urumva jisita ngo turi mu ijuru urubanza nyine rubera mu ijuru urubanza nawe rwabere mu ijuru iyo ushaka hari se rubera eh oya ni mu ijuru ni mu ijuru ahubwo kugira ngo buriya nyine buri muntu afite uko abitekereza buri muntu afite uko yimajina mu ijuru uko abahameze ngiye ntekereza ko urubanza ruzabera mu ijuru noneho n'abantu bagiye guhomba ijuru akabanza bakareba n'ukuntu ari heza bakareba ukuntu ari heza nyine kubatera amasemba ega none se ubwo uratubwiye uti ntago uba content ushaka ko irangira ubwo wenda nitugera mu ijuru mo imbere kandi ubwo ntago ijuru tuzaryanduzamo ukuntu nakuvuga ngo bitewe nyine n'ukuntu bigenda bizamuka ngira ibitekerezo bishyashya hari igihe bazajya no mu ijuru bakajya kurya za mbuto ngo ziba ziri mu ijuru ngo haba hari imbuto nyinshi cyane amapome n'ibinyomoro n'amapera amenya abayo ese ubu yakamuwana na isa ni yuboyi na kanyombi na niyitegeka wenda ubahaye iyo pasi yo kujya mu ijuru reka tubyemere njya mbona hari abo usubiza ku isi ngo baze bongere bagire ukundi ukuntu abigenza abo bantu nibagera mu ijuru koko nawe nk'umu content creator uyumva uba ubabona gute niba bazagerayo ntabwo izo mbuto bazazirwanira cyangwa bagera ku nyanja y'ibirahure numva mu ijuru ngo abe inyanja y'ibirahure nawe ndumva ufite uburyo ubitekereza ubuse nk'inyogo yogamo koko ku nyanja y'ibirahure ngaho nawe ibaza ariko nuvuga ngo yakawe uko byagenda kose ndamutse mfashe icyemezo cyo kujya mbajyana mu ijuru bakinjiramo yakaba yakaka inzoga ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ubwo inyago ye yaba ashaka niyo hari ikiyaga njye kwiga ubwo nyine ibitekerezo bigenda biza gake gakeya bitewe no kugenda bizamuka so kuri The Blows watangiye kwa uploadinga bimeze bite ya kuri The Blows Entertainment ubu hamaze kugeraho ama G The Black yego maji sinabo mujyanye mu ijuru maji yagiye nyine dore abantu ntibabimenye nyine bazi ko ntahagaze ariko ndacyakora kuri The Blows niho byimukiye maji amaze kujyayo ubushara arajyaho uyu munsi baze kuba bari redi tu amaji ubwo bimeze bite maji ntabwo namubonye wana iyi amaji ariyo gusa amaji bimeze bite amaji ashinjwa bamushinja ngo byose arimo gutukana bamushinja ngo uburiganya nabwo ntabwo bwabura n'uburiganya ngo baramumushinja no kwenda ntibuka amagambo nagiye nkoresha asubizanya ariko baze kujya kuri The Blows yararize byarangiye banambwiye ngo jya mu muriro ararira noneho marayika arambwira ko ngo biratangaje kubona uri kurira byihorere ngo nkayarye uzanye ari kuva noneho nyine waze kujya kuri canomani barihe kuri The Blows yego ni nziza nayo uyu munsi harajyaho ubushari cyangwa imaze no kugeraho cyakora ubushari nanjye nayirebye ndavugana ni nziza koko ubushari yabanje no kunanira ndayireka ariko yagezeho ni nziza ubushari bya hatari yego abantu bakurikirana kuri Instagram bakabonye agatrailer gatoya nashyizeho ni nziza cyane yego janti tukarutse inyuma gatoya kuri ba bantu bagenda bakuvangira nabonye hari abagiye bafata abantu batari abo mu myidagaduro nabonyeho cyane bibanda ku myidagaduro abakomediye abaririmbyi abanyamakuru bamwe na bamwe sibyo ko nabwo atari bose nabonye hari n'abagiye nyine bafata abantu n'abayobozi barabajyana n'abajyanye abayobozi nabonye ari abajyanye perezida biriya bintu wowe ntago ubona ko barimo kurengera no kuvanga content yawe bikaba byageraho bikaba ibintu biri politiko cyangwa byateza ibibazo nyine bo bagomba kubikora nyine ko babyumva nanjye kugira ngo ntago nanjye ntago nta kintu ngenderaho ngo ndagendera kuba mu myidagaduro gusa yego n'abandi nabajyana ahubwo nuko ntarabitekerezaho neza nimbitekereza kuko ngenda bitekereza nkanagisha inama management yabinyemerera koko yego ngakaba aribwo mbikora ntago mpfa gukora uko mbonye ubwo nyine ni uko babishaka bajye babikora yego yeah so
muri comment tumaze kwakira nyuma yaho biboostinze bikamera neza nizi comment uyibuka cyangwa ya messages z'abafana ariko kavuga utabafana koko hari ikintu banyeretse comment zose zero ziba zise nta muntu ujyumvuga nabi bose barabikunda turakwemera turagushyigikiye aho ngaho kuri the browser wanagiye batera comment turacyari kumwe iki bikanshimisha ndanabashimira cyane buri yego hari igihe usoma comment ntuyisubize kuko cyane n'umuntu ntagari ngiyeho usubiza yego ntagari yange ariko mba nabibonye kandi ngitaho cyane ndanabashimira ya bajye gukomeza aban supporting ariko comment ni nziza to yego ya aha kujyana abantu mwishuru turugana ku musozo we natuganira ku tuntu tumwe n'utundi nta kintu byabangemeho mu buzima ngo mu rugo papa bavuga ati uyu mwana yazanyubahuka oya gose yabashingiye kuki oya bo barabyishimiye kuberako byaranzamuye bingeza kuri indi level ego byarabashimije kuba bya bintu nihiringagamo mbere babona ari bya fake ego barabyishimiye cyane kuko nateye imbere mu buryo bugaragara yego mu buzima busanzwe nta nshuti zakuvuyeho haba se girlfriend aba blow bisanzwe you know akabaga bati janti bibina rimu kuko urabona content wazanye wundi ijuru abasenga bari bo bose usengera muri islam usengera muri adeperi muri catholique na hantu ho kubaho sibyo nabaketse ko nyine wahubahutse akavuga bati uyu muhungu none waba diamond bamuteye nibwoko ki reka tumugendere ko ahubwo uyu sinyibutse uziko ari nawe muri comment bakandika ngo uyu mwana yatumwe n'Imana ngo yarabonekewe n'ibiki ariko nta nshuti zigeze zimva ahubwo nabari baranyonze yego barangarukiye tu nta nshuti byankuye wago byanzaniye inshyashya nizo tutari tukiri kumwe ziragaruka tu yego utumwa n'imwana se nawe niko ubibona wenda abafana hari ababivuze uko nguko kuko ndakeka nifata ku mavuta asubize ku isi oya ni Graciane voila na Graciane kumusubiza ku isi sibyo agenda yihanekwa nyine areka kuza gushyigwanya n'Imana n'iki abantu bavuga bati banze uyu muntu yaratumwe oya nyine buri muntu atanga comment bitewe nibyo ashaka kuko hari abantu bizera biriya bintu nabo twe kubirengagiza bakabona nka yaka cyangwa bafata ku mavuta abaduti mu gikuzimu sibyo bakavuga bati koko bari babikwiriye abo bantu nyine ni iki babwira juste nyine kandi babifata nk'ukuri icyo gihe naga amarangamutima yabo aba yahuye n'ayawe cyangwa bakaba bari gucira urubanza abantu ngo bajye ikuzimu cyangwa abana ko abantu bakwiye guhinduka. Ubundi umuntu uzi komedi ikigamije ni ugusetsa. Yego. Hari n'abamwe hari n'abo yigisha. Urumva? Njyewe rero nkora komedi ngamije gusetsa abantu. Ariko buriya hari n'ababireba bikabahereza ubundi butumwa njyewe ntazi. Yego. Wenda ku giti cyabo ko bavuga ngo ni Imana ngo yamvugiyemo n'ibiki. Ku giti cyabo nyine kuko birabafasha bifite uko bibafasha. Yego. Njyewe mba ngamije kubasetsa rero. Ego. Ese wowe kugite cyaho ndiyo witekereje wumva uzajya mu ijuru. Ni yewe. Ko kanura. Kanuka ari hatari. Ariko tuzarijyamo kuko ijuru ngo riraharanirwa. Riraharanirwa niko bajya bavuga. Niko tubyizera. Warari haranije. Ndacyari haranira. Ese ujya ngo postinga so kuri haranira nabyo. Cyakora kandi harana Imana ibikanditse. Yego kandi harana Imana ibikanditse nk'uyu munsi ndakeka abantu bamaze kumenya ko uri kuri The Blows. You know bamenye ko utahagaze cyangwa ko hari ibindi bibazo byavutse. Kubera kandi ari. Yego. Na tentu je na jaja ubwo. Ahubwo jaja uzavujyana mu ijoro ryari. Ese buriya jaja byakunda kumujyana mu ijoro. Jaja ntabwo na interview ndabona. Kandi hari n'abantu nyine bangora bitewe n'ubwitonzi bakorana interview. Nama pancha ni modas wiza marayika nyine. Ariko bamwakira. None se nabagiye mwiju ni nkabande bakugoye wenda tukiraho ngaho. Tutaraharenga. Bangoye? Bana giye gukora kuvuga utereka mbe mbiretse. Ushari nane namuretse burundu. Nibwo nongiye kumutekereza aho mbonye umwanya uhagije. Ubwo ushari yakuraniye gute? Ushari nta kiganiro nabonaga cyavamo. Nabonaga kuko yasubiza ibintu by'amastrenge niki. Hari. Wala was cyane frame boy ibintu nk'ibyo. Ukumva nyine nta jambo
Ratuba marayika amuburanye. Ehe, ubushare numwe. Ehe. Undi undi fata ku mavuta nawe buriya yarangoye. Mhm. Ndumva rabo. Rega byose biranangora, ndumva ari bingora cyane nyine. Ego. Yeah. Mhm. So, Gentil. Yes. Reka dusoze ugire ijambo ubwira abakunzi bawe. Ariko hagataho uri bunatubwire abakomedie hano mu Rwanda cyangwa no hanze yarwo Gentil yireferaho cyangwa nawe ubwakunda nireferaho eh cyangwa ubwakunda nawe nireferaho ariko mfite aho nkunda yego yeah mu Rwanda ko ari benje cyako icyo mbanza kubwira nyine abantu badukurikira abakunzi ba 10 to 10 TV the blows byose hamwe the blows nago barayimenya buriya bayimenye bayimenya yego mbanze guhera ku bakunzi ba 10 to 10 yego mbashimiye kuba mufasha umwanya mukandeba mukumva nibyo mvuga Imana ibaho umugisha ikintu mbasaba munshyigikire mwari mwanshyigikiye na mbere nkiri aho nakoreraga mbere ubu ndi kuri The Bros Entertainment mumfashe mugende mukore subscribe munshyigikire muzajya mubona ibihangano byanjye bizakurikira niho bizajya bica gusa mukomeze munshyigikire kandi ndabashimira kubw'urukundo munyereka ya noneho rero warumbajije ngo abakomedi nemera mu comedy yo muri reka mpere mu Rwanda yego Rusine ndamwemera mhm erotore aza nkosi ndamwemera yego bafari mesi bari bose ndabemera bari akora ama stand up ndabemera cyane cyane nyina abakora ama stand up kuko hari stand up ni ikintu kiba kigoye yego gusetsa abantu kawize ko bari buseke ukava ruko basetsa kandi wacu utazi ko ari buseke bari ndabemera akora stand up bose noneho abakomediye bo hanze bo ni benshi rwose nyinamo nk'ababiri cyangwa batatu Eric Omondi yego no muri Kenya ubwo no muri Afurika ndi kuvuga ba Mark Enzo ndabakurikira ubwo nabo ndabakunda Sam Speedy nawe ndamukunda nawe no muri Nigeria yego ni benshi yego Gentil yeah wagiye mu ijuru wowe na mama wawe ndumva nagiyeyo yego twagiyeyo mwajyanyeyo ubundi mu buzima busanzwe Gentil ari kwa mu rusengero ryari mu rusengero twashize mu tw'umweru da utw'umweru turashize ntajya gusenga ashobora kuba ashize nk'ukwezi cyangwa ukwezi n'utundi tunsi duke yego ariko ndasenga buri gihe ngiye kurya ndasenga no kuryama ndasenga ndasenga to warabatijwe narabatijwe wakiriye umwuka wera aya kubatizwa n'ikintu no kwakira umwuka wera ni iki ntago nabakiri ehe habuze ikizi umwuka wera se eh umwuka wera za kumuntu ashaka nge sure wasanga wenda yaranze kunza afite impamvu yanze cyangwa aza ku muntu umushaka aho utamushaka nge se eh kuko umwuka wera za kumuntu umushaka ntago ari wowe ashaka hanyuma se noneho umuntu abishatse we ntuho bishake eh oya we ari stand by rwango umuka bera nako ubwo uyu munsi uvuze ngo Gentil ndamushaka ewa ako kai eh ewa nagaranze sinzi impamvu ehe sinzi impamvu sinzi impamvu ariko ntaga ndoza urumwuka kuri ya nyina bavuga indi mibana tikitira yego mu myemere yawe ku rwego maze kugeraho ngo turi kugana ku musozo wa gatatu n'uko ari utundi mu myemere yawe imana uyifata ute yabavuze ngo Imana izarimbura abantu izabatwika sibyo kandi kanya bati Imana ni urukundo kandi turenye mu ishusho y'Imana wowe imyemerere ufite ku Imana nimeze gute cyangwa uko ubona Imana muri rusange niye n'ubundi twese twizera ibintu bitewe n'idini twakuriyemo nuko twatwigishije ye navukiye mu ba Kristo aba DPR niwe navukiyemo ibyo banyigishije ibyo nakoze numva nibyo nakomeje kwizera yego buri muntu n'idini yakuriye amagomba kwizera ibyo yumvisha ntabwo wajya kuvumbura ibyawe so then wowe nyine nk'umwana akuriye nyine muri ADPR dutera ntabwo bibwiye umbwiye aho wakuriye nyine wowe Imana uyifata gute kwa icyo ushaka kukubaza Imana irakomeye irahambaye nizera ko nyine Imana nyine ko yaraturemye nizera ko Imana idukunda kandi nizera ko Imana ishobora byose yego yeah urateganya kujyana abakozi b'Imana mu ijuru tukaba twabonaga gitwaza umujyanye mu ijuru
Cardinal Kambanda ukamujyana mu ijuru Apostle Yongwe n'abandi batandukanye ukaba wajyana mu ijuru bagerayo bikanga bakaba bagaruka cyo kintu nagiteganya kuko muri iminsi amaziye inkundura urumva wenda kakantu niko tujya gusorezaho kivuga butumwa ukora wowe utabizi urateganya kuba wafata abakozi b'Imana you know wenda ukabashyira kuri uwo munzani wa comedy sibyo ariko noneho bikaba byanabaviramo isomo muri rusange ibyo bintu icyo gitekerezo mpaye ni cyiza ntabwo nigeze mbitekereza kuko urumva impamvu nge ni kutekereza ko nguko abakozi b'Imana sibyo badufasha kubona inzira tujyana mu ijuru cyangwa muri ubwo buzima nyine baradushyigikira then wajyanye y'abastari kandi harabavuye mu nsengero batagisenga ngira ngo urabizi baguye abakozi b'Imana bo batumaga cyangwa babasengeraga batsinyaga abo bastari bonaga ushobora kubajyana ngo tubone ko nabo aribo bagize uruhare mu gutuma abastari bacu bagwa cyangwa n'iki n'iki icyo gitekerezo n'icyo nakubwiraga nyine ni cyiza kuko hari n'abigita abakozi b'Imana yego ariko nyine ari amafaranga bashaka cyane nshobora nko ku nubundi byose ni ubutumwa ndashaka kujya nyine ntanga message tu sibyo byose ni ubutumwa n'icyo gitekerezo nacyo ni sawa nzabikora yego Jean turagushimiye cyane gusaba ko tukurekura reka udusubize mu ijuru na yakamwana ubundi dusoze tunakwifuriza umwaka mushya muhire wuzuyemo amahirwe namwe kandi ndabifurije yego n'insinzi muri byose ukora yes n'abakunzi ba 10 to 10 ndabashimiye cyane yego Urakaza neza mu rubanza. Okay, mina fry sana nishimye cyane. Ucunguze uburyo mwete. Uwavuye mu isi ntabwo uzasubirayo. Uru rubanza tugiye gutangira n'urutsindo rujya mu ijuru. N'urutsindwa urajya ikuzimu. Mabuja ntabwo nzongera gukina muri filime Gatarina script wari wanyanditseho ku wa mbere ntabwo nzaboneka no muri filime Gatarina rwose ntabwo nzongera kuyikinamo. Tangira uvuga amazina yawe. Ni njyewe yakamwana nk'uko mwari musanzwe munzi. Oya ntabwo tukuzi. Yaba mu gitabo cyo kurimbuka, yaba n'igitabo cy'ubugingo, iryo zina nta na hamwe riri. Banyita Gasore Pacifique. Nakurago banyita nitwa Gasore Pacifique uretse ko abantu benshi banzi banyita Yaka byumvikanye Pacifique icyaha cya mbere ushinjwa ni ubusinzi bukabije oya mwese ubu usanze hari inzoga nanywe uretse gapati kamusanze ndi kunywa usanze nasinze ko ntushaka kuzana uburiganya hano turaguhana bikomeye bana ngiye narasinze nta nubwo ari bwo bwa mbere kandi nta n'udasinda niba byarambayeho byambayeho narasinze nta n'umuvuga menshi byumvikanye Janti turagushimiye cyane ubwo Imana iguha umugisha kandi nafikiye n'ibyo uri gukora ubwo abakunzi baragusanga kuri The Blogs Entertainment kandi ishya n'ihirwe mu gukora byose tunashimira abakunzi ba 10 to 10 TV nanyira muri iki kiganiro Imana ibahe umugisha kandi bajye bahaha baronke Imana rwose ibiteho cyane muri uyu mwaka 2022 turabakunda ndabangira bagunda cyane murakoze